Justin. Mm-hmm. Amahoro. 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 Fresh. Aya ntabwo ari fresh. Ese reka nkubaze. Telefone yanjye. Iyo ntabwo ari fresh, Imana. Ntitubashe kwigira beza tutari beza. Ni fresh gute? Warambuze se? Nkujya nkwereke message ko nako nkwereke calls zanjye se kuri naguhamagaye inshuro zirenze 10 zose wanga kunyitaba. Ngo nayo nabonye. Averite wagiye ureka kubeshya. Reka nkubaze. Ushobora no kuba wabisibye sinabyizera. Ahubwo se mbwira. Kwari na biri. Reka duherukana. Message yo ibi. Ragera ariko. Eh, seriyase? Bura ntabwo iragera. Nako urebye nawe. Nimena kubye ko na na oya nta nari nakubwiye kurasa ku ngiye ntiragiye igiye wambwiye nyine kiragize cyaranarenze ngiraho ngo cyaranarenze yego ariko nyine nkuko nitwa verite oya mani tureke kujya muri jokes sibyo ubwo duherukana ubwo duherukana warandakaje fo sibyo warandakaje cyane pe urumva tureke jokes rero ntabwo byakurakaza ibi bintu uzi ikintu bigiye gufata mani ngiye kuzaza urumva ndebe papa wawe iki kibazo nirinze no gutuma iwacu bakimenya kuko ibi bintu byatumye imiryango ishwana ariko ikibazo cyawe ni kimwe ntabwo ukeneye kumenya isomo ntabwo ukeneye gukora ibintu ngo ubirangize tukazaneza viye bro nicyo ugiye kuzakora mpanda none wenda cyane rwose nkuko ubizi nawe azayikuvugirizaho tu nibikunda wenda nkanamubona Marise kan hari giburiya kana buse nicyo mvuga he tese kan aka kanya ko kwicara tukaganira yo yo karimo banumva buzima kandi kuzuye nanjye aka kanya kajya kanezeza ntuzi ko njya nkifuza se wananjyana ukanjyana muri rwaserera mu bantu ariko marise uvuga gutyo ntabwo njya nkujyana ahantu ahantu nakujyanye hahandi ku migano ntabwo ari hari ese ko nabonaga ungeze ahantu hari abagore baguhobera abakobwa bagira bate biriya bintu se njye byaraneje ahari ku ifuha ryawe marise none se ntinafuha nzakuye ibada oya nyine nicyo nari nshatse kuvuga buriya abantu baza bansuhuza ni urukundo abagabo abana abasore ntubona na bamwe bakinira aha abana bakinira hano iwanjye njyewe buriya abantu bose turabana njyewe biriya ntabwo mbikunda none se kuki uhoberwa n'abakobwa n'abagore buriya biriya birinda mbese marise kuba abakobwa bansuhuza abana harya ngo birakubangamira oya birambangamira ibintu by'abakobwa rwose ujya umbabarira igihe ndi kumwe nawe turi kumwe nge nawe mbabarira bari abantu batazaneza shitani yo gufuha nk'ibyo byose urimo kuvuga aha ahubwo uvuze iby'abakobwa uranyibutsa wa mwana w'umukobwa uri aha ngaha azataha harya ako mpanda uriya mukobwa agutwaye iki urakayireka tubyihorere reka nkubwire impamvu uriya mukobwa reba ukuntu umusigayeza neza ariko yaraje inari imirimo yari igiye kunyica uriya mukobwa buriya azi gukora isuku uzamucyura ni umwana mwiza uriya mukobwa mbabarira ariko oya reka tubyihorere ibyo by'icyo kiganiro by'umukobwa reka tube tubiritse icyo nari mbivugiye koma mbona hari udusore abahungu bashaka kujya baza bikurura hano mu rugo hari abo njya mbona bamanuka hariya baje hano nkabona
Regura mukobwa ni inkumi ariko tugize n'umugisha twaba mu musoruza akamwishimira akamudusaba tukamushyingira se sibyo aba ari umugisha mu rugo rwacu dushingiye dore pasteri mpanda nama makaruvati nkagura n'irindi koti nkagura n'irindi koti rikoti ndarikunda nawe urikunda kuba nturikura rikoti n'imana yarimpa Ajye wambara rya rindirimbo. Aho yiri kote ni Imana arimpaye kandi burya ikindi Imana yaguhaye kiba gifite umugisha. Wajye wumva ibintu mba nkubwiye. Nta kibazo. Nta kibazo rero. Aho ngo Marcel nyine icyo nakubwiraga. Hari igihe mba nkureba nkibuka bya bihe bya kera. Uburyo nagusanze muri bwa bukwe. Ubwo ntumbeshye. Zamubona muri no misi none ari mu rugari akoze cyane no kubimbira nabyo nkubajije ibyo nabyo ni sawa nzaza ariko ihangana kandi ndabizi ko ikibazo cyangiza cyumukara uko nageze kuri papa wawe ihangana kabisa uramuviye none uyamirira nabyo ugasenga ufata kumvikane nta bintu byo kwihangana sibyo kwihangana ko umuntu kugira kugarukira urumva amahirwe yanjye nta ryo nta mahirwe muneze vie wamo oya nakuguteza aya numuneze ka pro nta none se cyo kwatumye niteza ibintu mane uza ababyeyi bagi kurubambajije amafaranga nayabuze ara amafaranga asabuzaho nayavuye eh nyine urumva yarakugoye ariko nanjye nagiye gukora umuntu batumvikana sibyo ndasenga ngira kwihangana ukishipa urumva ariko ari giye byanga kuko anya komeza wihangana bira bitera kujya urumva kwihangana kujya kugarukira narihangana nako ntagize ntihangana cyumwe cy'abiri 2023 none bigeze mu mezi ageze murangaye hari giye byanga kuko nanjye ndumwe bitera kunesha bro bitera kunesha naho urya ubimenya yabaye mwese kuki nkure sina kubwe ko njye mu ntabwo akamfata ariko bajyane mu nsimbi kano bazanye mu nawe pinzika ntabwo ari sawa oya nta bintu byinzika ariko tujye tuvuga kuri makombe sawa rwose ikintu tujye gukora se sibyo sibwo ni nyama ndi mahirwe y'icumwe rukinye cyazi ikintu ndi bukure n'iki sahe ndaca kuri vya wema ndabivuga iyi mwana ni oya ngo aho wabuje kumwe oya nciye bagurekana igende ndaca kuri vya wema ndabivuga cyane nyo koko oya ntashyaka agenda Isa inyo yonyine uraya bambonura kana ukiraga 10 kugisa nka cyagiye kera nyine turi muri bwa bukwe wambaga kanzu keza noneho se kamasara kala agaseseka ariko waretse kukomeza kunyica umutima ngaho reba nkuko useka ubunyica umutima ntubona ko nshaje Usaza hese. Uracyari mwiza sha. Ariko urakoze. Urakoze, urakoze. Ariko ngiye ubona ndagasaza. Oya. Nawe ndimo ndavuga ngo bariya bakobwa nabirirwa bagukora. Ese nicyo kiba kikubabaza ko bagutwara imbuga. Yaba kubonye. Ariko ujuzirikana ko nashoreye imizi muri Kristo. Sibyo. Urya umuntu washoreye imizi muri Kristo. Ibiza byose nubwo byaza ari biza bimugwaho nk'ibigwa kwibuye bisimuka bigenda. Sibyo. Kuko kugira Kristo mu buzima bituma umuntu agira indi mibereho. Bura niyo mpamvu nanjye ubona ntajya nkunda ku bikontaho ngo mbitindeho. Niyo mpamvu ko nzi ubukristo ufite utatinyuka niyo mpamvu ariko nkavuga ngo buriya shitani ashobora kuza akakwiba gato Marcel ndagukunda pe kandi urukundo ngukunda isi zarinda irangira kirugukunda Nanjye nuko cyane ko buriya twahujwe n'Imana urukundo rwacu twamaze kurushyira mu biganza byayo Imana y'ubwayo tuzajya tuyisenga ikomeze kugeza Yesu agarutse Mane gumu. Azamwagenda mubwira mukaza mukaganira. Aya nta kibazo ariko mutegereze hano ngewe. Hano nje reka mbe ngiye mu turimo. Aba yaretse kugenda se. Hari icyo washaka kumbwira se? Ega wasanga ina nari nje kureba. Njewe? Njewe? Cyane. Uranzi se?
nyine urumva arakubonye mba nyine numva ndashaka yuko tubishuti yego nta kibazo tukabishuti bikirenzeho gusa inshuti twaba inshuti birenze gute tukabishuti nyine tukabishuti birenzeho yuko icyaha yuko